Sha, iriya show nakoreye hariya Rubavu, akaya abafundi apfa ubusa. Ariko iriya nzu yanjye niyo ikura abafundi yakageze ahantu. Cye Rubavu, amafaranga yanjye nyakunetse yose. Ababuze abayede, sinzi amafaranga yo pe ndayafite. Rasi umuntu ndi kubona muyede, muyede si wahagaze nkakubwira ko. Umuyede, umuyede wo gahambirwa, wo kwicwa n'uburogo, tumbutumbagana wo gahambirwa. We wigeze kubaho umuyede, cyangwa se sogokuru wawe yigeze kuba umuyede, na nyoko wanyu ano wowe umuyede, kugira ngo unyitirize unyite umuyede? Nta nubwo ubanza ngo urebe umuntu uri kubwira. Tuvugishe ukuri, iyo undebye ukareba ishati mpagaze, ukareba ikeci mpagaze, ubona ngenda nsa nk'umuyede? Aha sinanukuma n'agatitiro wenda unyitirire umufundi basi. Ikirebye ziba ntabwo ryaba ryarabakiye, wenda ngo n'ubwonko bwanyu wenda bugereho ngo bubacanganyikiwe, ngo no gutekereza bibananire, urakira ukibagirwa no gutekereza. Tujye tuvugisha ukuri, abakire Nyine b'iki pe gihe bana. Wavuze wihagije, ariko uransebeje cyane. Ariko ubundi ubwo ngubwo Mbwire. Oya, ubwo ni rusugabo, nturi umukire witwa Pe ugiye kubwira nabi nakubwira nabi, ariko numvise amateka yawe nsanga n'ubundi kuva kera wari umusazi. Wahereye mu wa mbere uba uwa nyuma, mu wa kabiri, mu wa gatatu, ugize senior six. Nubwo wize igifundi, ariko sinanagugira ifundi. Ndi gushaka kurangira akazi, none ndi kumva ikunuka ngo umuyede, ngo ibiki n'ibiki, ngo wamabye wagicucuwe. Ubugabo si ubutumbi. Urawe uragenda ukicara mu ishuri ugasinzira, ugahumira ibyo wiga urabizi. Ubwo urawe uricaye, sinzi ukuntu umeze, uri kugenda n'udukweto nyine, ngo wambaye udukweto twiza, ngo urumva ngo abantu bose bafite isi yose wayikorera. Kandi akazi, umve, akazi kangiye kukisubiza. Nari muhamagaye ngira ngo ndebe ko wajya kunyubakira iriya nzu yanjye, nubwo abafunda ari bake, ariko nashaka kukongeramo, kereka nimba ibyo wiga ubizi neza. Uri serious? Serious niyo siri ukunda nitwaje isuka ntari serious. Ahubwo mbwira, akazi karatangira asanga ahubwo umunamba bari no kuri ibyo bintu byose nagututse, naho ubundi twari inshuti pe. Amafaranga ndayafite, ahubwo nuko mba nahuye n'abantu bavuga nabi. Cyazi umutima inama wawe kugira inama nziza cyane, kuko njye nahuye n'inkorana n'abafundi batize discipline, bameze ukuntu bajagaraye. Urakoze kunsaba imbabazi, nawe ndakubabarira. Cyazi igikorwa umutima nama wawe ukugiriye inama nziza cyane yo gusaba imbabazi. Njye sinjya nkoresha abafundi bananiranye. Niba ku kigo wigaga wari warananiranye aho ngaho, ubutaha turumvikana. Akazi karahari, amafaranga arahari. Gahari. Uvuga amafaranga. Mbabarire, nubwo nahoze rwose nkutuka ibitutsi byose by'inyandagasani byose n'ibiki n'ibiki byose, umbabarire kuri byose, ariko n'ubundi twari inshuti pe. Erega n'ubu ngubu ababosi b'iki gihe narwo wanjye ngo muri n'ababosi, nakubonye ngira ngo urisuga. Wabibonye ko rero ibikoresho byose bihari, nta kibuze. Imicanga irahari, sima nazo zirahari, amabuye, ibiki byose. Ariko inzu ushaka kubaka, inzu y'amabati 30, inzu y'amabati 30 rero tugiye kubaka inzu y'amabati 30, tuzakenera amatafari angahe? Nyine nkawe enjeniyeri umbwire amatafari akenewe, ubundi nyatumize imodoka izana amatafari. Muri iyo modoka umva gahambirwa, nimba ari n'urwo ruzu rwawe uzaruturemo wenyine, rukumva gahambirwa. Urambwira ibyo bintu ukora, ngende igiterminator cyo gutekereza ibyo bintu byose, ngo ngende bitekereza, ngo nindangiza mbigushyire mu bikorwa, naba mpembwa angahe se? Nawe naba mpembwa yose sinabitekereza ibyo ngibyo, nta n'umutwe wo gutekereza mfite. Iki gihe ni icyo gutekereza cyangwa n'icyo kurya? Umva, abafundi baranagowe, njye sinabivamo. Ese kugiye abafundi b'iki gihe, ngo nawe ngo nari mbonye umufundi, yambwiza ukuri nibura ko ari umuyede. Gahambirwa, ibyo bintu byari byarananiye no ku ishuri, ngo nanga ngo nazarishobora gahambirwa.